Alright, dutangira agafilimi kacu. Umuhanzi bamwise Ariel The Nation afatanyije na Sempa Etienne, bakubwira ati hasi hehe. Ndacyari wa musore wanyu mwakunze kandi mugikomeje no gukunda, Honore hehe. Wowe icyo usabwa ni ugukora subscribe kuri Kamere Comedy, ubundi ukibanira natwe. Uyu munsi nanjye mbonera hane. Aka karimbo ni akambere na nyuma, ubundi tugatangira agafilimi kacu. Nubwo iyi mihanda mbona inkanda, nirirwa mu bipangu. Ati nirirwa mu bipangu by'ingagari. Kuyabona. Nayo nakoreye kuyabona bikambiza ibyuya. I bring one day nzitwa boss mure n'ingagari. Mpure n'ingagari nzitemo peace, nzibwira ati singiri hasi. Alright. Singiri hasi. Aka karembo gatuye Munezero Motari guturuka mu mujyi wa Liverpool. Hasi. Mbibutse ko season izajya isohoka buri cyumweru. Waya basi, nuko tugatangiye. Director Nowo abona bakagizemo uruhare kugira ngo kabageraho 5 kuri 5. Agafilimi kacu kiswe ngo iki? Bad Forest, ishyamba ribi. Dutangiranye n'umugabo atubwira inkuru, ndagira ngo mwitegeho amatwi. Hey. In 1985, Mu 1985, in this forest, muri iri shyamba, there is tourists hari umukerarugendo worked in it. waritembereyemo. That forest, Kandi iryo shyamba, who is in it? They don't aggregate out of it. uwarigeragamo ntiyabashaga kurisohokamo. Hehe. One of that tourist, he demon. Gusa uwo mukerarugendo we, He promised her ndagira ngo mwumve amagambo, amadayimoni yamusezeranyije ko he will came out. azarivamo He often sacrificed 100 who to enter the forest. atanze ibitambo 100 by'abinjira muri iryo shyamba. Nyagasani! And those demons Ndagusaba ngo ukurikire amagambo. Nuko ayo madayimoni gave him extraordinary power. amuha imbaraga zidasanzwe. Ni ukuvuga ngo muri iri shyamba nta cyiza kiribamo. Dutangiranye n'umusore n'umukobwa barimo gutembera mu mashyamba. Hehe, ntituzi ngo ni bantu ki, gusa ikigaragara cyo basa nk'aho ari abakerarugendo. Ndabibutsa ko aka gaseason kacu kazajya gasohoka buri cyumweru. Wowe icyo usabwa ni ugukora subscribe kuri YouTube channel yacu, ni Kamiri Comedy. Abinjira ishyamba bakomeza kujya imbere, barimo kugenda baganira, banifotoza, ubona ko hari abakerarugendo byanga byakunda. Gusa twe twumvishe inkuru y'uko hari umukerarugendo wagiye mu ishyamba, agezemo afatirwamo n'amadayimoni. Sinzi nimba ishyamba ari iri. Nimukurikire agafilimi kacu. Barakwereka mu kugera aha barahagarara. Kamiko, njye ndushye, waretse tukicara twaba turuhuka. Igihe twagendeye n'ubundi narushye nawe. Umukobwa ati waretse tukaruhuka, n'umuhungu nawe aramusubiza ati nta kibazo, nanjye narushye. Kumbe barakwereka bicaye indani mu ishyamba, bakuramo ibikapu, batangira gufata breakfast. Batangiye ishyamba mu gitondo cya kare kare. Bafashe n'icyo kunywa bitamo kugira ngo bakomeze urugendo. Ishyamba ni rirerire cyane. Barakwereka bamaze gufata breakfast, bafata n'agafoto, utu tuntu tw'udufoto twanyu kandi tuzarikora. Yesu Kirisito! Mu kumara gufata agafoto hari ikintu babonye muri telefone. Bakimara kukibona bahaguruka igitaraganya, batangira guteka mu ishyamba. Dore ngabo. Ageze aha funga furi, hari icyabitambitse mu ishyamba rwagati. Kandi na kare turi kwifotoza hari ikintu twabonye. Tukoze ikirere. Mu guhindukira dore agasura ngo kirabakanga, buri wese acukwe mu ishyamba ndani ya ndani. Uyu barakwereka mu kwanga ajya imbere, dore ngo arisa ngandi bari bicaye. Mama we, iri shyamba sinzi ibintu birimo. Umva ibijwi! Nyagasani, muri iri shyamba ririmo amajwi adasanzwe. Akiri aho mugenzi we amugeraho birukanse cyane, yahagiye koko. Ishyamba barikinnye igitsi. Dushaka uburyo dutaha. Ubu twataha, ubu twakabaye twasohotse muri iri shyamba. Hari igicuba cyambukanye umuhanda. Kinumvishe. Ndacyumvise. Ni iki kijya mbere? Sinababwiye? Hehe, wumva ibijwi. Uriya muntu ujya usohoka muri iri shyamba da. Reka tugende, wenda turabona. Dore ngo umukobwa araha umuhungu icyizere cy'uko barasohoka muri iri shyamba. Ese barasohokamo cyangwa ntabwo barasohokamo? Biraherera he? Nimukurikira agafilimi. Kumbi barakwereka mu kugera aha ngo barongera bakisanga aho batangiriye inshuro eshatu zose. Mama we! Ibintu ko mbona birenze. Menya nawe ujya urisohokamo. Dore ngo barata icyizere. Kanze mpamagare polisi. Hamagara nyine vuba. Umusore ati: "Reka duhamagare polisi, turebe ko yadufasha." Ko réseau ziri gucika. Mu guhamagara réseau ziracika. Shakisha yewe, uhamagara. Umukobwa ati: "Wongera ushakishe, ugerageze." Ko nabona réseau. Amufashe ibanga ngo ashake network. Dore ngo network ziraguma kubabera ikibazo kandi bashaka kuva muri iri shyamba. Twabonye ko iri shyamba ririmo ibintu bidasanzwe. Sinzi nimba arabona network. Za hano ziri kwanga. Ese barakora iki? Bakomeza guhatiriza. Ako kuko abahungu bamuzi kurira ibiti, washatse ukuntu wurira igiti ukabona uko uhamagara. Uzi ko ari byo. Dore ngo umukobwa aramugira inama yo kurira igiti, akaba yashaka ubufasha buturutse hanze y'ishyamba. Kananga wacu disi, dore ngo aratangira gutaramira ibiti ngo arebe nimba yabona network. Reka turore, sinzi. Allo? Yatangiye guhamagara. Allo, allo? Sinzi. Allo, yego. Mwibuke yasize umukobwa wenyine. Polisi. Icyo twumvishe cyo ari kwaka ubufasha kuri polisi, ariko sinzi. Muri kunyumva? Nyagasani, network ziracika. Allo? Aho umutindi yanitse ntiriva gusa byanze. Dore ngo aramanuka mu giti ajye kureba aho yasize umukobwa, arebe ko bakomeza urugendo ngo bave muri iri shyamba. Mu kugera aho yasize umukobwa asanga ntawe uhari. Uzi umunsi cyatwaye Riyeri cyangwa William hazagira ute? Dore ngo aratangira guhamagara Nadine, aramubuze. Ese atwawe n'iki? Agiye he? Hehe, dore ngo umusore aratangira guta umutwe. Mama we, umukobwa ni ikimutwaye se? Mureba hehe, nyagasani, dore ngo umusore wacu baramutamo. Hehe, ese arabyuka? Ese azabona umukobwa? Bigenze bite? Ndacyari Honore wanyu. Agafilime kacu nuko kagenze. Ndabakunda cyane, dusubire muri episode ikurikira. Cawu cawu.